Mutwarire. Ku ntambara yo ku Rucucu wari ubifite? Ku ntambara yo ku Rucunshu nari nambaye umutana urimo imyambi. Data ari ku rugamba, nanjye sinayirwanye, nicaraga hariya nambaye umutana urimo imyambi kugira ngo nishira mpite muhereza indi. Iriya nkota buriya ni iri mu rwubatsi, ntagikuremo. Iyi ni inkota. Inkota Ya papa wawe? Nayo nabaga nyifite, noneho Umutwaje. yaza imyambi irangiye, noneho n'inkota akayifata nkamuhereza. N'iyo ngabo. Noneho iyi ni ingabo ari ku rugamba. Ni ingabo rero yarasanaga n'ingabo ayifite. Igihe rero baza kumurasa agakinga, ngo bakayigira agakinga, bakarasa ingabo, nawe agashyiramo akarasa. Uyu ni umuheto? Uyu ni umuheto. Uyu ni umuheto. Nta mwambi ufite? Imyambi yabo yarashaje. Yo, reka turebe ukuntu ubanza. Ntubanze n'ubu, ntubanze, ntubanze. Oya, ndi gushaka uyu mugozi uwukoze umeze ute? Si umurya se? Ndamfasha sha. Uyu mugozi ni umurya. Fasha. Niwo uyu. Uwo mugozi. Uyu mugozi wawo warasamaga umwambi. Ukoze mu ki? Ukoze mu ki? Ni mu murya. Ukoze mu mirya. Mu mirya. Imirya y'inka babagaga. Y'inka babagaga. Bagakura ku mugongo. Oya, maboko. Ku mitsi, ubu ni imitsi. Ni imitsi. Bita Uru ni uruhu. Ni Oya, imitsi. Ni imitsi, iyo ni imitsi y'inka. Iyi ni imitsi, niyo bakuragamo injishi y'umuheto. Y'injishi y'umuheto. Bakabanga rero. Ibi bikoresho bimaze nk'imyaka isaga 100. Ibi ngibi 100. None se ubu ngubu ko mfite 116? Ufite 116. Ese hari inzego zijya zikugeraho nk'umuntu usheshe akanguhe ubitse amateka? Oya. Ntazo? Ntazo. Mzee, bagakwiye kudufasha. Ni n'ahangaha ari. Uzi byinshi, uzi byinshi. Njye ngiye kubikurikirana, tuzajya dureba uburyo udutaramira. No, ahubwo mu gitaramo nanjye, igihe mujya gutarama mfite inomero zanyu, mfite inomero zanyu, nkagira telefone, twataramana. Twataramana, mba ndi muri mwe, nanjye nkababwira umugani wa Ruganzu. Urawuzi? Ntaguhe na gatoya. Nkababwira, ubwo nkabibabwira. Ni wa Ruganzu. N'umugani wa Ruganzu. Ariko imva n'imvano yo ukuntu yageze hariya muri urayi. Oya, koko na oya, ndayizi ko iyo nzi ni ibyo bikorwa twajyaga kureba bye. Bisa byaranoze neza, ikikwereka ko ibikoresho by'u Rwanda bidasaza. Iri ni icondo ry'ingabo. Icondo ry'ingabo naryo bararyicishaga naryo. Yarahitaga, yaba ageze atya aho amutamera nk'uko uriya mwana ahagaze, naryo bari bafite uburyo bwayo, akajya atya akarimukubita akagwa agaramye, akamutera inkota. Se ni ahantu barasheho byibuza akinga Akamutera inkota. nk'umwambi, bikagaragara nk'ahantu? Oya, iyo barasheho zari ebyiri, indi nayitiza umuntu aragenda arayiherana. Arayiherana iyo barasaga. Ese ubu muzehe Yarafashe dore yagiraga afashe, naha afataga, nyuma rero akagira atya. Batakuyemo inkota ngo urebe. Akongera akagira Nakorewe atya. inkota. Inkota se ikoze mu ki? Ingaze nyikuremo. Zaramufasha. Icyafashwe. Ntigukuriremo se? Yarafashe. Ndebe Ingese gahunda zarayifashe. yawe. Ntabwo beheruka gukora. Reka ntabwo bikora ryari, ingese zarayifashe nuko. Yacyana atyaye, ubu yarakoze ku ntambara yo ku Rucunshu. Ko Rucunshu yari arimo data, ndeba ukayirwana. Ndeba uko ayirwana. Nanjye nambaye uwo mutana mo hagati. Bitwigishije gusigasira ibikoresho byacu, murakoze. Ni ngombwa kubigira nibyo. Murakoze rwose. Murakoze namwe. Najyaga nkumva ariko uri uw'agaciro. Uyu se perezida wacu.